Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe bene data. Uyu ni umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, kandi ni umwanya dukunda. Ijambo ry'Imana tujye turikunda. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya by'ubugingo, riradufasha. Ijambo ry'Imana ndarikunda cyane, kandi igihe cyose mbashishikariza abantu kurikunda, gukunda barigabura. Ni byiza. Twashimye Imana cyane kubw'ibyo yadukoreye. Imana irakora. Ni Imana dusenga kandi igasubiza. Buhamya buba buhari bufatika bw'ibyo yakoze, kandi twiringira tudashidikanya ko izakomeza ikore n'ibindi. Imana izakomeza ikore n'ibindi bene data. Tuyibe akaramata, tuyikunde. Imana tuyikunde, tuyisunge, tuyibe akaramata. Ni Imana ikora ibyiza, ikaturemera amashimwe. Ndayikunda cyane ko ni Imana ituremera amashimwe. Mwakoze rero kuza mu nzu y'Imana. Tugeze mu wundi mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Nawo tuwukunde, nawo tuwishimire, kuko ari ukuntu abantu burya batandukanye. Hari abantu bakunda umwanya wo guhimbaza, ni byiza bakishima rwose, ni byiza. Hari abantu bakunda ubuhamya, bagakunda uko abantu batanga ubuhamya, uko abantu bashima ibyo Imana yakoze, nabyo ni byiza. Abandi bagatega amatwi ibyifuzo bya bitangwa, nabyo ntabwo ari bibi. Ariko nagira ngo mbashishikarize ngo uyu mwanya nawo tujye tuwukunda. Uyu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana nawo tujye tuwukunda, kuko nawo uri mu bimwe mu bigize amateraniro, kandi ijambo ry'Imana nyine ni ngombwa. Ngiye mwita umwanya nyamukuru, kuko tuba tugiye kumva icyo Imana yaduhamagariye, tuba tugiye kumva icyo Imana itubwira. Kubera ko byaba bibabaje abantu baza mu nzu y'Imana bakaramya, bagahimbaza, bakaririmba, bagashima, bakumva ubuhamya, ariko umwanya w'ijambo ry'Imana ukabona umuntu agize gutya arasohotse. Ntabwo mbikunda. Nkunda ko n'ijambo ry'Imana turiho umwanya tukicara tugatuza tugatega amatwi. Kubera ko njya nkunda kubivuga, ntitukikunde, ntitukabe selfish. Wumve wabwira Imana ibyawe, wumve wavuga, Imana iteze amatwi, ni Imana yumva, ni Imana isubiza. Hari Imana ijya kuvuga kumva ntibikureba, oya, aho wabukishe. Reka nayo tujye tuyitega amatwi. Tujye kumva ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi. Mbere yo kuryinjiramo, reka dusenge. Mana, turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza wadutegura uyu munsi. Mana, ndasabye kugira ngo wohereze umwuka wera azadufashe gutega amatwi, duturize imbere yawe Mana, twumve icyo ushaka kutubwira. Nanjye igikoresho rero watoranije nciye bugufi Mana, kugira ngo ntabe ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rihabwe icyubahiro. Njyewe nciye bugufi, wowe ushyirwe hejuru, hagaragare gukora kwawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu, amen, amen. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turayisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko, igice ni icya 8. Turahera ku murongo wa 34, tugere ku murongo wa 38. Ntabwo ari hanini, twihangane dukurikije. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu asobanura iby'inzira y'umusaraba. Ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati, umuntu nashaka kunkurikira niyiyange, yikorera umusaraba we ankurikire. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabugura, kandi utita ku bugingo bwe ku bwanjye no kubw'ubutumwa bwiza azabukiza. Kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyakwa ubugingo bwe? Mbese umuntu yatanga iki ngo acungure ubugingo bwe? Umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi kibi, umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo ku
nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azazana n'abamarayika be n'abamarayika bera afite ubwiza bwa se. Ni ijambo rikomeye kandi impamvu wango rirakomeye ryavuzwe n'umwami Yesu. Umwami Yesu hari yavugaga ibintu kandi ukumva birakomeye, kandi abantu yabwiraga bakagira bakabyumva, abantu yabwiraga bakabiha agaciro. Yesu yarafite uburyo avugamo kandi akavuga ibintu ukumva ari kuvuga ibintu bikomeye. Yarafite mission yo kubwira abantu ubutumwa bwiza, yo kubwira abantu iby'ubwami bw'Imana kandi akabivuga nk'uko yabihawe na Data. Ntabwo rero yacaga ku ruhande, nta nubwo ibyo yavuze twabikerensa, ntubwo tugomba kubiha agaciro. Hano abantu bakomeye, hari abantu bakerensa ijambo ry'Imana kandi bitwa ngo bemeye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, biba bibabaje. Mbo hari abadashaka kumva ubutumwa bwiza, hari abadashaka kumwakira, abo nyine ku munsi w'urubanza bizasobanuka. Ariko noneho ba bandi bagaragara nk'abamwemeye, bagaragara nk'abamukurikiye, bagaragara nk'abumva ijambo ry'Imana, bagaragara nk'abagabo bahamagara nyine ngo yahamagaye abantu, hamagara n'abigishwa be, arababwira hari abantu koko bitabira amateraniro, hari abantu bitabira ibiterane, hari abantu bumva ubutumwa bwiza, hari abantu bumva amagambo y'Imana. Ariko nyuma yo kuyumva bakora iki? Imana idufashe. Nyuma yo kumva ubutumwa bwiza bakora iki? Imana idusobanurire. Ahamagara abantu n'abigishwa be arababwira ati, umuntu nashaka kunkurikira ni yiyange yikorera umusaraba we ankurikire. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, kandi utita ku bugingo bwe kubwanjye no kubw'ubutumwa bwiza azabukiza. Ahantu harakomeye, aya ni amagambo akomeye Yesu yarimo abwira abantu, avuga ati ushaka kunkurikira, uwumva yamaramaje, uwumva yanyemeye, uwumva ko natumwe n'Imana, uwumva ko naje kuvuga ubutumwa bwiza, uwo akumva ashaka gukurikira iyi nzira y'ubwami bw'Imana, akumva arashaka kubigendamo, akumva arashaka kuzara ubugingo buhoraho, uwo ngo ni yiyange yikorera umusaraba we ankurikire. Iri jambo twari dusanzwe turizi, iri jambo twari dusanzwe turizi rwose cyane, ndetse ngo ushaka gukurikira Yesu niyange yikorera umusaraba we yamukurikiye, turabizi cyane, turabizi, tuzi no kubivuga, tuzi no kubiririmba, turabizi cyane. Ariko gushyira mu bikorwa, kubibamo, kubiviva, ntabwo nzi ko tubikora. Kuko abantu barahura n'akabazo gato bakabivamo, umuntu yahura n'urugamba akabaciyeho, abantu bananiwe kwikorera imisaraba. Ariko aha Yesu yavuze amagambo akomeye, umuntu niba yumva ashaka kunkurikira, niba ashaka kuba umwigishwa wanjye, niba ashaka kuzabana nanjye mu bwami bwo mu ijuru, niyiyange, namara kwiyanga yikorera umusaraba we ankurikire. Ahantu tuyibaze cyane. Kwikorera umusaraba ni iki? Umusaraba wawe ni uwuhe? Ntabwo abantu bagishaka kwikorera imisaraba yabo. Oya, umusaraba wawe ni iki? Umusaraba wawe, genzura urebe ko ufite umusaraba uhetse muri iyi nzira yo gukurikira Yesu, nawe ibyo kwiyambura no gushaka guca hariya no gushaka kwiyorohereza no gushaka kwikuraho stress, abantu babihaye terimu ngo nta stress, ngo tugeze mu gihe cyo kutitera stress, ngo tugeze mu gihe ngo cyo kutibabaza, ngo nta n'umuntu wandemera n'ibyo byose. Abantu banze kwi
kwikorera imisaraba barabyanze. Ariko Yesu yabivuze yeruye. Niba ushaka kumukurikira ugashaka kuba umwigishwa wanjye, ukaba ushaka guhesha izina ryanjye icyubahiro, ndatuma abanyamahanga bantuka, ikorera umusaraba unkurikire. Abantu tubatekereze ngo kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabura, kandi utita ku bugingo bwe ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza azabukiza. Ahantu iyo mpatekereje nsanga hakomeye. Nibyo nahoze mvuga, abantu bashaka kwiyorohereza, gushaka ibyoroshye, kandi byose ngo ubishatse aho ubikomeje. Areka mvuga we naho ku kintu kimwe cyeze kiri kuvugwa kandi kigasakuza cyane cyane. Tuvuge ngo ku ngozi iri gusenyuka muri iyi minsi, tuvuge ku bashakanye kandi baragiye imbere y'Imana bakarahira kuzabana akaramata, barangiza nyuma havuka ibibazo, umwe ngo ndacaho undi ngo ndacaho, uwo musaraba rwose ntabwo uwikoreye kandi wari wabirahiriye. Ushatse kwirengera aha Yesu yavuze ngo ushaka kurengera ubuzima bwe no ku agakwepa akareka kwikorera umusaraba nyine ngo ahubwo azabakisha. Ariko uzemera no kuba yahara ubuzima bwe, akaba yahara amagara ye, ariko akabigumamo, ariko akavuga ati kubw'indahiro nagize imbere y'Imana ngiye gusenga, ngiye kubihagararamo, Imana nsenga nayo izandengera, irakurengera. Imana idufashe, kubera ko Satani ari kugenda abeshya abantu. Tugeze mu gihe kimeze gutya, ntuzemere ko umuntu agutera stress, ntuzemere ko umuntu akubabaza, oya ntabwo waremeye kubabara, ikorera umusaraba. Mana itugirire neza. Ahantu harakomeye, cyane, ariko kandi haranumvikana. Yesu yarabirebaga ibyo byose. Erega Yesu yarazi ko imisaraba ihari kandi tugomba kuyikorera. Erega yarabizi. Nidufashe. Yesu yarabizi. Mureke inzitwazo. Imana itugirire neza. Ngo kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi n'iyakubugingo bwe? Si ikibazo. Gushaka gutunga ibintu byose, gushaka divorce ngo mugabane imitungo, ngo nawe ugire byinshi kuko mwagize byinshi, ngo ashaka ko mubigabana nawe ukabyigengamo, byakumarira iki se kandi watswe ubugingo? Erega igikuru ni ubugingo. Kuzabaho ubuziraherezo tunezerewe nicyo gikuru. Iby'isi se ubu abantu ntibamaze kubona ko nta gaciro bifite? Si hari abatunze byinshi se ntibigire icyo bibamarira? Ntitubazi se? Si hari abatari bafite na busa se ubu babifite? Isi ntibabeshye, isi ntibahende ngo mupfe ibintu, mupfe imitungo, mupfe amasambu, bantu bamarane, bantu batemane, bantu badivorce ngo barapfe ibintu. Reka haranira ubugingo buhoraho. Ikorera umusaraba, kurikire Yesu. Imana itugirire neza. Umuntu wese ugira isoni zo kunyemera no kwemera amagambo yanjye muri iki gihe cy'ubusambanyi kandi kibi, umwana w'umuntu nawe azagira isoni zo kumwemera ubwo azazana n'abamarayika bera afite ubwiza bwazi. Ntera ubwoba. Umuntu wanga kwemera Yesu, kwanga kumwemera ni gute? Si ukuvuga ngo ngengo naramwakiriye, nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye, narakijijwe, navutse ubwa kabiri, ibyo birahagije? Oya, kwemera Yesu ni ukwemera amagambo ye ukayagenderamo, ukikorera umusaraba, ukamukurikira. Uko niko kumwemera. Navuga ngo waramwemeye, ubundi ugatukisha izina rye. Ngo wanga kwemera Yesu muri iki gihe kigoranye cy'ubusambanyi, aha ntera ubwoba iri jambo. Gihe cy'ubusambanyi bukabije, abantu babaye abasambanyi bikabije. Mana yanjye,
muri iki gihe cy'ubusambanyi bikabije bukabije bukabije ugatana ukajya muri ubwo busambanyi warangiza ngo nakire Yesu ngo ndamukorera ngo nzamukorera ngo zabihagararamo ngo Yesu arankunda ngo Yesu aranyemera kandi uri mu busambanyi bukabije uribeshya ntabwo umusaraba wikoreye Imana idusobanurire harageze ngo tubwize abantu ukuri erega abantu nibave mu bibi abantu nibave mu busambanyi burakabije busambanyi burakabije abantu nibawuvemo bakiranuke uko Yesu ari kubibona Imana idufashe harageze ngo abantu babihagararemo neza babwize abantu ukuri erega abantu bari kwidefanda mu makosa abantu bagakosa bakidefanda biranambabaza cyane iyo mana umuntu yihagararaho mu makosa mu mafuti menshi akihagararaho akigira igitangaza akigira inagoreka akigira nuwe wavuga nuwe wakopfora oya arakagukanga oya Yesu yarabivuze ngo muri iki gihe cy'ubusambanyi bubi cyane bukabije abantu bari kwihakana Yesu bamuhakanisha ingeso zabo ngo baragaragara nk'abera ariko wapi ingeso zabo zirabihakana Imana idufashe ingeso z'abantu ziri guhakana Yesu abantu bari gukora ibyangwa n'Imana kandi bavuga ngo ni abakristo abantu bakagendera mu mwijima kandi bavuga ngo barasenga Yesu arabirambiwe ushaka ko twikorera umusaraba tukamukurikira emera nushaka utotezwe nushaka kurenganwe nushaka utukwe nushaka ukene ariko ukurikire Yesu Imana idufashe turi ku rugamba bene data abantu ntibareke kwiyobagiza Imana ntabwo inegurizwa izuru oya ntabwo Imana ihinduka uko yabonaga icyaha na n'uyu munsi niko iki kibona oya abantu barabibatije babihaye iterambere oya mu by'Imana ntaterambere uko yarari niko ari nako azahora iteka umwami wacu Yesu uko yarari niko azahora abantu bareke kubyitiranya nta gisirimu kije oya abantu nibakiranuke Imana idufashe abantu bari kwihakana Yesu mu buryo bucyangwa ubundi abantu bari gukora ibyangwa n'amaso y'Imana abantu bagishaka kwihana abantu bagishaka gusenga ngo umwuka w'Imana agaruke agira ibyo asa n'abisenyuka umwuka w'Imana araza agasana ibyasenyutse abantu ntibakibashaka oya barikomeza gusa kumva ko azisana ku giti cye akumva ko we ahanganye kandi ari gukora ibibi oya hari imbaraga z'Imana ziza zikashoboza abantu gukora neza hari imbaraga z'Imana ziza zigakemura ibibazo hari imbaraga z'Imana zihindura ibyanze guhinduka izo mbaraga zirahari abayiza dushaka Imana itugire neza twegere Imana dusenge ubudasiba dutabaze tuzatabarwa Imana idufashe cyane Imana itugirire neza bene data iri ni ijambo ry'Imana ni umwami Yesu wabivuze rwose abwira abigishwa n'abandi bantu benshi cyane ngo arabahamagara harangije arabwira ati umuntu yikorera umusaraba nkurikire abantu bareke kwinezeza mu by'isi abantu bave mu busambanyi abantu bayoboke inzira y'agakiza abantu bere imbuto zikwiriye abihaniye abantu bareke kuvangavanga abantu bareke uko yarari niko ari nako azahora ntahinduka Yesu ntahinduka n'umwami w'amahoro bene data Imana ibaha umugisha igihe kirageze ngo twisubireho twikorere imisaraba twemere guhangana n'ibihe dusenge Imana irahari Imana iradukunda kandi Imana iraturwanirira nuba mu ruhande rw'Imana ugasenga ntabwo uzatereranwa ntabwo izakureka ngo ntabwo izirengagize intore zayo zihitakira ku manywa na nijoro oya nka rwa rugero rw'umupfakazi watitirije agatitiriza umuntu utarunakijijwe shebuja akamurengera kubera ko amutitirije ni Yesu wabaciriye umugaragu ati niba uwo mucamanza ukiranirwa yararengeye uwo mupfakazi kubera ko amuhoraho mwebwe murumva ko abatakira Imana ku manywa na nijoro izabirengagiza urumva bishoboka urumva Imana yakwirengagiza gusenga kwawe kwa buri gihe urumva bishoboka ntabwo bishoboka Imana iratwumva Imana ni umubyeyi
Bene data Imana ibaho umugisha, murakoze gukurikira ijambo ry'Imana. Reka twikorere imisaraba dukurikire Yesu, duhangane dusenge, Imana izajya iturwanirira kandi Imana izajya idutabara. Reka dusenge. Mana turagushimye kubwira ijambo ryiza utubwiye, iri ni ijambo rikomeye. Tugeze mu gihe kigoye, tugomba kwikorera imisaraba tugakurikira Mana. Udushoboze kandi udusobanurire, twigishe gusenga Mana kugira ngo tukwegere kurushaho. Kubera ko urugamba turiho ntabwo ruba rworoshye, ariko shimwa Yesu ko ariwe mugabo w'ingabo kandi kuturangaje imbere kandi ko ariwe uturwanirira. Urakoze rero benshi basobanukirwe no guhangana n'ibihe, basobanukirwe no kwera imbuto zikuriya bihamye kugira ngo baheshe izina ryawe icyubahiro, kugira ngo Mana imirimo yacu igaragaze kwera kwawe muri twe mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo tudatuma abapagani bagutuka. Urakoze rero, ngaho duciye bugufi Imana, jambo ryawe rigira ububasha mu bazaryumva, kandi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha nasi